Ibyiruka rya Maheru. Uyu mwana nabyiruye, namureze mukunze, yabyirukanye ubwenge buvanze n'ubwana, nkanabyibaza cyane uko azaba bitinze. Akura akura nabi aho yatobye akondo ngo akurikize abandi akabaka iby'iwabo akabyita iby'iwacu. Nabyumva ngahinda nti ntabwo mbishaka, ubusambo si bwiza. Ubukunze atabeshya aba yigira nabi. Ukabita abatinyi ukagwiza iby'iwanyu? Ubwo aranga arahana nkagira ngo arashyenga naho arakomeje. Ati ndumva nahaze guteshwa ibyo nshimwa ngo nkunde ibyo ushaka. Ubu nshobora kugenda ngashaka aho ndara ejo nkazigaba ahandi. Kugira ngo nguhunge amahane yawe ni menshi. Ubwo mbonye icyo cyago gikomeje imigambi yo kwigira nabi no kwigira nabi ndakomeza ndatota ngo nonaho aratinya. Aze gukora igikwiye, aho amariye gukura nti nta by'ingeso yanga gucika nti subiza iby'abandi ujye utwara icyo uhawe icyo wimwe gitinye. Uwo mwana uko ateye biteye agahinda. Aho yaroye neza uko akwiye kugenza, ati ndanze kugenda ngo ntange ibyo ntunze. Iyo utwaye iby'abandi bakuzi bakureba bakanga kuza kukureba, ntibaze ngo barwane ngo bihe agaciro mu maso y'abandi, uragenda ukayora. Ubwo utangiye kwanga amategeko nguhaye, ubusore bwapfuye wabaye rubebe. Njye nkwise icyo ntazi icyo ushaka kimashe. Ubwo ngubwo arazenga arafunga arababara ntiyakoma nanjye ndabibona. Bagize bati yewe ijambo riragatabwa. Bahamagaye aranga bagabuye ntiyarya. Barashashe ntiyaryama ubwo nyina yandebaga atinya. Ubwo agatinya guhinda akibona nyamuhungu mu maso ya twembi. Yankebuka mu maso ye yombi ngasanga haganje agahinda. Ntibyo wibwira byose ndabirora nkazenga. Nakwitaga umwana uyu uteye igitwara agaturana neza n'abitwa ababyeyi. Ubwo utangiye kwanga uwakureze akagukuza, wamurora inyeri zikavumera, yaba yicaye hasi nti intebe nayireke nyishingeho nanjye. Yaba agize nti jya kurora amatungo mu rwuri ugatangira gufunga ukigira icyatwa ugafunga. Yakubwira ati icyo nujya kuzana utuzi ugafunga. Ukarwana ukica igiti n'isazi, ntaramenya ubwenge nari inka mu zindi wahirika ngatemba. Waterura nkabyuka wahirika nkaryama ugahirikira ku buriri. Maze ibitotsi bikayora amahera agahwika. Naba nakoze icyo wanga maze igiti kikarira. Ugaterura ugahonda amahane ari ntayo sinibaze na busa. Uko nkwiye kugenza aho nciriye akenge, ndakomeza ndakureka nakosa na gatoya ubwo inkuba zigakubita. Nawe ati mbyiruye icyo ntazi, nanjye nkakureka ugakomeza guhata ibicumuro. Uwakoze uko ashoboye kugira ngo akuneze. Umujinya waba uteruye ugaterura ugahonda. Amagambo ajya avuga ugasanga amugoye. Ubwo abana batoya basanzwe barwana basakuza bagabuza, bakandora bose nakebuka umwe muri bo agahumbya bukeya. Umwe yavuga ijambo abandi bakamureba. Igisubizo bashimye ugasanga gituje, kirimo amashyengo ayasanzwe mu bana. Ngeze aho nicyo mwana ahamagara Mahero. Ati icyo ngaho mubwira aze mubwire icyo nshaka, nuko nawe aza atera ibitambwe. Ntubanza rubaye. Ati kera nkivuka agatuguru gatoya nateruriraga ku mutwe. Mfate agakoni kanjye maze njye guhakwa aho nshaka, maze igahanga mpacuke. Maze ibicumuro nkugirira uruhuke kubibona. Gutura imahanga bizankiza byinshi. Ikindi kandi bizampa guhunga amahane y'u Rwanda. Iyo bambura umuntu aba abyaye bamurora, nuko agakubitwa umunani ngo dore ikawa irarumbye, ngo cyangwa umuzungu yaraye rusake. Ibiboko nakubiswe n'amarira wahaririye ntibyatuma ntura. Aho ndeba umuhashyi wampinduye imbata. Nuko wananirwa gutuza ati genda ngaho ndakuretse. Ibyo nabireba nti nta ngufu zanjye mba nshatse agahamba, nuko nkirebera iyo njya. Cyo shakira impamba maze ndebe iyo mba ngiye. Dore ndi kubunza imitima nshaka igisubizo, nzabwira uwo mwana ngasanga kigoye. Namwita igicucu, sinigeze nterura ngo nshinge ibitariho. Navuga ibisanzwe ntibyazatuma ajya imahanga, nkamwogeza cyane ngo akunda ngume iruhande. Ndareba ngasanga mba mwishe burundu, nuko nawe akagira ngo ni mwiza akazapfa akigenza. Ati ndabona hakeye ndakwibutsa ijambo naraye nkubwiye. Ati Mahero ko ubizi ngukunda bikabije, uwo ni inzigo kuri njye amahane yo mu rugo, amahiri y'ibisonga ibyo byose bikoranye ntibyatuma ngoheka ndashaka kugenda. Ubwo ngubwo ndayoberwa ngo mbure icyo musubiza, nti genda uruhuke ejo nzaba nkubwira. Icyo nkeka kuri ibyo dore ngiye kuryama. Ndazinduka nkwibutsa impamba nakwatse. Nuko aragenda araryama, nanjye ndara ku bwanjye. Iryo joro sinagoheka ngahaha ubutitsa, ngo utazaba uruzingo nk'uwabuze abamurera. Maheru iyo umpaye agahenge gatoya nkakungura inama. Maheru nateye n'ishyamba ngo nugimbuka washatse gushinga urugo rukwizihiye, utazabura imbariro ukabura n'imiganda. Maheru iyo ugenza gakeya ugakurikiza utunama nkugira. Imishike yaracitse, udufuni turarundwa. Ubwo mpinga ibijumba rubanda bakunda kubyita ubukungu, mba ngira ngo utazimwa umukobwa wa naka, bagira ngo urashonje, ubukungu si bwinshi. Maheru iyo ufashije urarwana ujya hehe? Maheru iyo utuje ugaturana neza n'abitwa ababyeyi. Maheru wabaye ukivuka inka yanjye yari imwe, irakunda, iragorora, urakamirwa, urabyibuha, ntiwigeze usumbwa n'abinikije 100. Maheru iyo umbereye umwana uko nshaka, aho kunyaka ijambo amapfa ageze mu gihugu. Nakurwanyeho cyane umuruho sinawumva. Reka agahogo kabobere, ubu inyuma y'igikari ibitoki bigwirana ibindi. Dore bitembana inkingi kandi ubu intabo ziruta izindi. Dore ibibindi biroga. Maheru iyo uguma aha nkabona agakazana, aho kwicwa n'irungu waragiye i Buganda. Dore nta tungo natinye ngo nkunde mbare izo mari, ngo ukunde utazaba umutindi. Dore ihene ni nyamwinshi ubu ziteretse amapfizi, ruhaya na sakindi. Maheru iyo ufashije tukorora neza. Dore amatungo tubyiruye kebuka urebe ayo masake. Dore yirirwa avuna sambwe iyo mu mivumu hariya. Inkokokazi ni nyinshi z'inganda n'iz'indaya, uzikunda zihuje zivuga indirimbo zivuga urwunge, ziteteza zitaha zihamagara izazo. Nuko tukiha agaciro mu maso y'imihana. Ubu ingano nararunze ibigega biratemba, ubwo ngira ngo abatindi iyo batagira amasambu bagura ibyo mbahaye, nanjye ngwize ayo manoti. Maheru iyo umbwiye amagambo anduhura umutima, ukareka kunca umugongo. Nateye urutoki ngo niba zitetse ujye utora agahindi, aho uruzi aba bana bakureba akajisho, bakabura icyo bavuga kuko mukuru wabo abacitse. Iri tuza rikubabaje icyo uri cyo, basubiza utabeshya. Itegereze umubyeyi wavunitse agutwite, wavuka akakonsa, agahinga aguhetse, agatashya aguhetse, agahika aguhetse, agateka aguhetse. Umurinde agahinda ko kubura icyo abyaye, ngo umusigaririra mu myotsi. Nuko Maheru arasohoka asa n'ubuze ijambo, akomeza imbere ajya ku irembo. Akebuka hepfo abona urutoki, ubwo arakeberanya mu gikari, abona imizinga ivuza ubuhuha, ntiyahamagara ngo zitamwumva zikamucengezamo urubori. Akebuka ajya mu ikawa ubwo umususuruko w'akazuba kari kazirasiye zitoye gahunda. Nanjye ubwo aho ndi nti Maheru iyaba yari abonye ibyo ntunze maze agakunda agatuza, aho kunta mu marira. Nuko aragaruka nti ngaho mpa impamba maze dutane ducike, nanjye nguhunge dutane hehe n'ukundi. Nanjye nti Maheru iyo ntije igicumu nkaryitera mu nda aho kwanga ngata icyo mbyaye. Ibyo namubwiye bigomeza kuza, si ibihingwa cyangwa ayo matungo, ubwo ariko akumva atameze neza, imitima nayo ikomeza kujya inama. Ibyo guta iwabo ngo ajye i Bugande yari yabyirukanye igisoka, amaze kumva igikwiye icyamuvunaga ubwo agita ukundi. Aza kumbwira ko yigaruye, nanjye numva ntangiye kugira ituze. Nuko ava mu ikawa arinanura, aza asanga maze bimunanira kugenda, ndamusanganira. Arahagarara arareba, azinga umunyaga atangira gushima mu mutwe, ngo byendeho akanya numva aravuze nti ndi imbwa bikabije. Arakabuza nti ngiye kubwira uwambyaye ko kwigira imbwa bikabije bikwiye undi utari njye. Ngo ngane ku irembo duhure mva mu rugo. Dukubitane amaso aratinya arahumbya. Aho yavuze ikintu yashakaga ko menya aratinya ajya kwicara mu nzu. Nkomeza urugendo njyeyo mu gacyamo ngo njye kuruhuka. Agahinda yanteye njya kuganira n'abatazi ibyo twarimo. Ndetse akazuba karamukubise akomeza kugenda agana agacucu muri iyo kawa y'isaso nyinshi. Hakabamo igiti gikuze neza cyarakabije kirizihirwa. Ururabo rurarwa haza ibitumbwe. Maze uwo mwana agikubita amaso yaka bugufi maze ahina umugongo. Maze ahashyika umwanya amaso yombi ayahanga icyo giti cyizihiwe n'ibitumbwe. Umutima utekereza ibyo hirya n'ubwiza bw'iyo kawa. Nanjye mbibonye ndashoberwa, atuzi ko yumviye bujya bwose. Ntagatima karagarutse wenda aharagira ngo ancungure. Reka mbure icyo mubwira rero ngo nanjye ntangire mushimire. Nuko mpamagara abatoya nti ntabwo mureba undi mwana ukuntu abigenza. Aravunika mubirora, agakora mukarya, agatura uwo murimo, umugono muwunoza. Nyina we yari mu nzu uko yakigunze agahinda kamwegetse. Nuko nyina arareba ati: "Mbese iyi kawa yiteye ituruka?" Ubwo ariko akabyibaza abizi kugira ngo akunde agere ku mwana. Nuko nanjye mubwirana ubwira nti: "Ngaho muhembe, uyu murimo asoje ni munini." Nuko ubwo twihina mu nzu, duterera akabimbi, dutereka mu kirambi, ahakura agatebo, ajya kuri ya kawa, arasoroma, aragwiza. Ngo ngaruke nje kureba amaheru, duhurira mu rugo, maze arakunda, turaganira kandi tunasabana. Kuva kandi ubwo uwo munsi Mahero arakunda, aba umwana rwose, aba umwana wumvira rwose kandi ukora cyane. Wakorora ati: "Ndaje." Ntibyatinze musabira umukobwa, nuko nabo barwubaka neza. Babyaranye kabiri, imibanire yabo ni wowe tuyikesha. Ati: "Ndaza bakubaza." Abakuru bakiri aho bati: "Ntacyo bitwaye." Ayisoma yitonze, nuko nawe ashira icyaka. Nuko igishyika kiratuza, ayisoma yiruhutsa. Rubanda babizi nabo bati: "Mahwane." Bati: "Iyo agana mu mahanga ubu aba ari imbwa mu zindi, aho kwicara nk'uku ngo aturane neza n'abatumye abyiruka."